Reka mbaye ikaze na nabifurize kugira ibihe byiza nti bakunzi bacu badukurikiye aho muri rya nino batandukanye twizere ko meze neza cyane tuhaye ikaze muri iki kiganiro kigerwa ku bikorwa bitandukanye bizaranga ekipe ya Rayon Sports mu cyumweru tuzatangira ku munsi w'ejo kuwa mbere azaba ari tariki 12 z'ukwezi kwa munani ni byinshi cyane bizakorwa uhereye mu rukerera rwo kuri iki cyumweru byo byose kubimenya ugomba kwimenyera ahangaha ngewe ndi tuyishime Gilbert kora subscribe tubane hanyuma numara gukora subscribe usharinge ariko wibuke no gukora kuri like igitekerezo cyawe rwose iteka ryose ahangaha kiba gihawe ikaze kugira ngo natwe tumenye umurongo dukoreramo akazi ariko mere ya byose ukabanza ukamakinga shuwa ko wakoze subscribe rwose kugira ngo ibiganiro byacu bitandukanye tugutegurira tukanakugezaho ujye ubasha kubibonera ukugihe hanyuma reka twihuta cyane duhere ku gikorwa cya mbere kirakorwa uyu munsi bamwita Azizi Basane yamaze gufata Rutemikirere imwerekeza hano i Kigali yaje gusinyira ikipe ya Rayon Sports n'umuwinga uturutse mu gihugu cya Kameruni ave muri ikipe yitwa Koto Sport de Garoua niwabo muri i Kameruni n'umusore w'imyaka 22 yonyine aracyari muto cyane ni left winger cyangwa se right winger akaguru k'iburyo ni moso rwose ayo maguru arakora neza cyane ku munsi wo kuwa gatatu nibwo inkuru yabaye kimomoko uyu Azizi Basane yamaze kumvikana n'ikipe ya Rayon Sports aguma kumanuka akayikinira cyangwa se akamanuka akabagira ibyo asezerana nayo asinyana nayo kuri ubu ngubu rero ari mu ndege yerekeza hano i Kigali ntekereza ko mu masaha y'isa 5 cyangwa se ku isaha y'isa 6 rwose araza kuba arandinze kuri Kigali International Airport kugira ngo aze gukora ibizami byose bisabwa kugira ngo abe umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports muri ibyo bizami ni bisabwa birumvikana ngubu ntabwo ari ukuza gusa ujya mu kibuga ukina urabanza ugahura n'abaganga bakagukorera ikitwa check up bakabanza bagapima amavi yawe bagapima utugomba mbari twawe bagapima imirundi yawe kabisa niba ikirimo imisokoro abasanga warumutse rimwe na rimwe rwose bagukubita n'itike bakavuga ati warakoze kwitabira medical test yacu isubirireyo ariko kuri uyu Azizi Basane ntabwo ariko tubitekereza numwe mu bakinnyi twavuga ko ari key player uzabure muri ekipe ya Rayon Sports cyangwa se umwe mu bakinnyi bazaba bari game changer uje muri Rayon Sports akererewe operation ye yari biteganijwe ko yagombaga kugira muri Rayon Sports mbere ya Rayo Day mbere y'umunsi w'igikundiro ariko bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye cyane cyane kujyanye na communication hagati y'ikipe ya Rayon Sports na Koto Sport de Garoua ntago byagiye bigenda neza cyane niyo mpamvu byatumye abaho akantu ka retari cyangwa se ko gukererwa ariko nge nkawe navuga ngo ibyo byose ntacyo bivuze ikingenzi ikiri matters nuko Azizi Basane ku munsi w'ejo cyangwa se ku munsi wo kwa kabiri tuzajya kumwakira mu myitozo ya Rayon Sports hari mu nzovu yitabira imyitozo kamera zacu zigomba kuzaba zihateretse kugira ngo nkuko dusanzwe tubagezaho iyo myitozo n'imyitozo ya mbere ya Basane tuzate tumumwereka murebe uburyo ari shanyarazi iyi ni transfer namenye kera cyane ariko ndebye agaciro ke ndebye uburyo yaciye mu Faransa agaca mu makipe arimo FC Nantes U19 agaca mu makipe agiye atandukanye akomeye ikipe yitwa Koto Sport de Garoua yari arimo kuri uyu munsi ni imwe mu makipe akomeye ku mugabane wa Afurika mu by'ukuri naravuze ngo Rayon Sports ntishobora kumubona ariko narindi gukina n'uwitwa Retired kabisa Uwayezu Jean Fidèle wa kane yavuze ko uyu mwaka agomba gutwara ibikombe bitandukanye cyane cyane igitekerezo yari afite cyari cyo kubaka ekipe ifite abakinnyi bakiri bato cyane kabisa hanyuma akaba afite na bakuru babo bakomeye bashobora gufatanya bagakora ikipe ya Rayon Sports y'urutare kandi ko kigiye kubireba rwose urabona ko niho umujyo cyangwa se niwo mujyo uyu munsi arimo ushobora kwibaza ngo abato ni bande abato barahari benshi cyane hari abakinnyi batandukanye bavuye mu academy y'ikipe ya Rayon Sports bakiri bato sinzi niba twakwirirwa tubagarukaho uretse ko hari abo twabonye bakina hari n'abari rwose tutarabona bakina ariko barahari bakiri bato batanga icyizere ke ejo hazaza Rayon Sports hazaba ari heza muri bo reka mbibutse yitwa Adama Bagayogo n'umusore ukiri muto cyane afite imyaka 20 yonyine n'umunyamali kuri ubu ngubu ari muri ekipe ya Rayon Sports yisinyiye imyaka igera kuri 5 ayikinira kabisa hanyuma mbibutse undi bamwita Ishimwe Fisto kutoka AS Kigali kutoka APR kutoka Marine mtoto wa Gatsibo kabisa ejo undi muri Rayon Day bari bamwakiriye agenda avuga parikuru ye aho yagiye acagiye atandukanye umwe mu bakiri b'abahanga batanga icyizere cy'ejo hazaza ukiri muto uri muri ekipe ya Rayon Sports
uraza kongeraho Iradukunda Pascal n'indi tara ikiri ntoya cyane itanga kazo za kejo hazaza ubone undi mukinyi rero tutarenza ingwe yibamwe mu bato ubwo kandi tuzaza guhita dusanga Rudasingwa Prince rimwe kuri ngo atari kugaragara ariko numwe mu barutayizamu beza cyane bejo hazaza bitewe nuko yabazwe ntago turatangira kumubona ariko nawe igihazakira rwose agomba kugaruka mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sports hari umpeti witwa Jesus mubi cyane kabisa abagenda cha ku muri kuri wingi y'Imosa afite Imosa cyaye ariruka aracenga araryamisha arakumbagaza byose arabikora izo ni zimwe muri elema zikiri nto cyane kabisa ugiye kureba uyu nguyu numwimerere uraza gusangana ikipe ya Rayon Sports yonyine ukize kuri APR ugashyira kuri Kiyovu ugashyira kuri Police ushobora kuzasanga Rayon Sports ariyo ifite abakinnyi bakiri bato nuko hafi ya bose baba bafite lisanse y'ikiciro cya kabiri cyangwa se cya Rayon B ariko ibyo byose ntacyo bitwaye hanyuma rero uyu Azizi Basane uje wiyongeraho nawe urumva ko ari umuwanda kit Na wadu shatu kwa mita wanda kidi kuko imyaka makumyabiri n'ibiri gusa rwose ni imyaka mike cyane urumva ko nawe umusinyishije imyaka itatu cyangwa ine ashobora kuzasohoka muri ekipe yawe aguha ibikombe ariko kandi akaguhereza n'amafaranga izo nizo desire nizo nzozi za wa Yesu Jean Fidele mujya muri comment mumbwire niba aho bigeze uyu munsi tariki 11 z'ukwezi kwa munana mwaka wa 2024 mubona inzozi za wa Yesu Jean Fidele aka retired zishobora kuzaba impamo Sizaba impamo mutubwire hanyuma rero ku munsi wejo kuwa mbere birumvikana witwa Azizi Basane tugomba kuzamwerekwa nk'umukinnyi mushya w'umuwinga w'ikipe ya Rayon Sports ubwaje yiyongera kundi muwinga witwa Junior Prince Elenga Kanga hanyuma uyu Elenga Kanga agomba kuzajya asimburwa na Iragwa Haji hanyuma urundi ruhande rwa Azizi Basane akaba yasimburwa na Kizimana Muhajiri cyangwa se rimwe na rimwe bakaba hatereka Ishimwe Fisto bitewe nuko umutoza Roba Robertinho rwose azagenda abishi kandi mbibutse ko witwa Robertinho ari umwe mu bagize influence cyangwa se ari umwe mu bagize akaboko gakomeye cyane mu kuba bamanura uyu musore witwa Azizi Basane kuva hara muri Cameroon yaramushimye aravuga ati uyu mukinnyi muramutse mumubonye yaza ahangaha akamfasha proje yanjye nshaka kubaka muri ekipe ya Rayon Sports ashobora kuyigiramo uruhare ubwo rero abakunzi ba Rayon Sports mujye hasi muri comment muhereze ikaze uyu Azizi Basane icyo murandika ni iki ni ukuvuga ngo welcome Azizi ari Azizi wo muri Tanzania muri Simba Sports Club hanyuma hakaba na Stena Azizi Basane w'ikipe ya Rayon Sports kabisa hanyuma ubwo turaza kumwakira ku munsi w'ejo bakunzi ba Rayon Sports icyo ni igikorwa cya mbere kizakorwa muri Rayon Sports kwerekwa uyu musore asinya tukerekwa na jezi azambara cyane ko izindi jezi zose izatanzwe Hanyuma kandi ejo kuwa mbere. Sebra n'ejo kuwa mbere cyangwa tubi predict mu cyumweru hagati. Reka tubishyire mu cyumweru hagati. Twe kubishyira ejo kuwa mbere kuko ibishobora gutindaho. Mbere yuko Rwanda Premier League itangira sezo ya 2024-2025 tugomba kuzaba twabonye itangazo ryemeza ko abanyamahanga bazakina iyi shampiyona ari 8. Mu mwiherero wabaye ku munsi wo kuwa gatandatu witwa Uwayezu Jean Fidele perezida wa Rayon Sports niwe muntu wa mbere wazamuye icyo gitekerezo aravuga ngo nta kuntu ikipe yajya ku isoko igashora amamiliyari de kabisa ku bakinnyi b'abanyamahanga hanyuma barangiza ntibongere umubare aravuga ati iri ngiri ryaba ari iyicarubozo ati iki ngiki cyaba ari igihombo turi kubaka ama ekipe arenze revo y'u Rwanda niba dushaka kurenga shampiyona yacu y'u Rwanda iyi ngiyi turasabwa kuba dufite abakinnyi b'abanyarwanda beza n'abanyamahanga beza ahita atanga urugero aravuga ati nk'ubu twe abakinnyi twaguze mu Rwanda ni abakinnyi bagiye bava mu makipe yabo kandi bakomeye kandi nibyo koko ufite Papley yahawe igihembo nk'umukinnyi witwaye neza muri ekipe ya Magaju hari igihembo Papley yatwaye n'ikihera Rukundo Abdurahimani Papley mujye muri comment mumbwire ntabwo ndi kwibuka icyo gihembo aragifite Ufite Ombarenga Fitine yari kapiteni muri APR. Ufite Niyonzima Olivier Sefu yari kapiteni muri Kiyovu. Ufite Haruna Niyonzima avuye muri Libya ariko ubwaheruka mu Rwanda yabaye kapiteni wa Zayanga bakapiteni wa za Simba. Uyu nguyu ni ubukombe bwigendera. Ufite abakinnyi batandukanye bakuru barimo ba Barishari. Barishari ni abakinnyi bakuru bashobora kuyobora abandi bakinnyi
nyine urabona ko ni ikipe mu byukuri yubakitse ihagaze neza bwuma cyane n'abanzi bari kuyibona bakajigirwa bakavuga ngo ikipe komenya izakanda ababaza komenya izadukanda ijisho ibingibi rero biraza bisubiza igisubizo Rayon Sports yari iri kwibaza ivuga ngo byagenda bite abanyamahanga bagumye kuri batandatu mu gihe ikipe ya Rayon Sports izafite abanyamahanga bagera kuri 12 nuko ubwo abanyezamu babiri Kadime Ndiaye na Ndi Cleopatia umutima defense akarimo uwitwa Omari Inyinge imbere gato cyane akaba ari abasore benshi cyane b'abanyamahanga bayobowe na Aruna Musa Majariwa ukongeraho James Akamiki ugomba kumanuka hari Rishari hari Irukunda Drahman Papley hari Adama Baga yogo kabisa hanyuma ku ruhande ukaza kuba ufiteho Junior Elenga Kanga urundi ruhande urabyumva ufiteho Azizi Basane hanyuma ukongeraho rutayizamu probably amahirwe menshi kuza kuri uyu munsi wa none n'ubundi tujuru aracyari Milton Karisa ugomba kumanuka hangahe i Kigali cyangwa se atabawe uwo ari wese uzatakira Rayon Sports agomba kuba ari rutayizamu kabombo rurangiranwa macacara umwe ureba incundura zigahita ziinyeganyeza ubwo birumvikana ko umubare w'abanyamahanga uraza kuzamurwa iryo ni itangazo rireba cyane Rayon Sports kuko ngiye byari kumbabaza iyo baramuka bavuze ko rwose abanyamahanga bazaguma kuri batandatu nari guhita mvuga ati ikipe noneho barayikashije bigaragara kuko biragaragara ko andi ma ekipe menshi azabahanganye na Rayon Sports abanyamahanga yaguze ntabwo ari beza ushyizemo n'ikipe rukagutwara ibikombe inshure sheshatu nagiye nicarangaye nkavuga ati mureke ukabiriza transfer kandi noneho uyu munsi wa none nta nubwo nge nkivusa ko transfer za Rayon Sports ziririmbwa mu bitangaza makuru bitandukanye sinzi ariko muri bukaba bavuga umukinnyi witwa Ngorompara muri bukavuga Rompara mureke mbanze nyuze munseke uyu munsi naniyemeje kubaha makuru nguruka ariko reka ncemo mfata akantu kagapoze abantu bibuka Rompara n'umuntu wavuze transfer ya Rompara muri reyo najye hasi muri comment yandika avuga ngo ndabyibuka yandike n'izina ry'uwo muntu kuko nanze kumuvuga nzamuvumba ariko si uyu munsi wa Rompara ari ibingibi rero bijye bibereka umuntu uba ufite interest ku mukinnyi runaka akaba ngo ni muri rimba akagurwa hari ibyo yumvikanye n'uwo mukinnyi akaba ari pourcentage runaka azafataho nibirabavuga Rompara yagiye aba Rompara abanyarwanda twese turaririmba Rompara abakunzi ba Rayon Sports bararyamaga ntibabone ibitotsi bakavuga ngo tuzabibona ruko Rompara yaje ntibamuzi ntibaranamubonaho baragiye babwirwa uburyo cyari umukinnyi mwiza hatari rurangirano ako si Rompara utaraje muri Rayon wenda reka tuvuge ko Rayon Sports yamunaniye da reka tuvuge ko Rayon Sports yavuze ubushobozi uyu munsi wa Rompara ari he aryamye he ari gukina he tell me mumbwire uwo Rompara ari he ntibakabayobye nubwo ngo Rayon Sports ibyungukiyemo ubwo ni n'ibyishimo ku bandi bakipe agiye atandukanye ni n'ibyishimo ku bakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda kuko tugiye kubona champion izabiri ku rwego ahangaha niho tuzabonera umugabo wa nyawe nibwo tuzabona umuntu waguze neza tuve mu by'amagambo ibyo byo kuza ahangaha ukataka bamugasenya abandi ibyo tuzabibonera neza champion yatangiye abanyamahanga ari umunani ubwo nuvuga ngo niba umunani Rayon Sports izaba ifite umuzamu umwe mwizamu umunyamahanga ifite umudefenseri umwe murakse babaye babiri hagati mu kibuga Rayon Sports izaba ihafite abamediateri babiri hagati ya nimero esheshatu niba ari Aruna Musa Majariwa cyangwa niba ari James Akaminko imbere hari Muhire Kevin imbere hari na Rishari hagati ya Rishari cyangwa Rukundo Abdurahman Papley umwe muri abo ubwo babaye bangahe reka turebe babiri bane ubwo babaye bane uretse wumve bane yes bane uruhande rumwe kuri wingi batanu indi wingi batandatu indi wingi oya nako kuri atake kuri point 9 batandatu barindwi kuri point 9 numva ngo kubakinnyi barindwi numba dukeneye kubanza mu kibuga ku munani harasaga ku mukinnyi umwe bivuze ngo no hagati ushatse wagiramo abakinnyi batatu bose b'abanyamahanga ukabafata Aruna Musa Majariwa ugafata Rishari ugafata na James Akamiko bose akaba ari batatu rwose bakajyamo kandi bakaba buzuye ibintu bikagenda neza cyane ubwo ibyo ni ibyo kwishimirwa icyo ni ikindi gikorwa ku munsi w'ejo rwose
tuzarara tumenyeshejwa abakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange ariko kandi nanone kikaba kireba ikipe ya Rayon Sports ko ngiyewe zari kumbabaza kwa twarikokoye tugatera inzi bipfunsi tukajya hirya no hino bikarangira abakinnyi bavuze ko hazakina batandatu abandi ntibakine ubwo icyo twagitarutse icyo twakirenze ntago turongera kukigarukaho hanyuma ikindi gikorwa kizakorwa muri ekipe ya Rayon Sports by'umwihariko muri iki cyumweru tugiye kujyamo ku munsi tuzatangira ku munsi w'ejo Rayon Sports nibwo izatwereka bidasubirwaho bitarenze ku munsi wo kuwa gatatu uyu munsi turi ku cyumweru bitarenze ku munsi wo kuwa gatatu wa kiriya cyumweru nanone uyu munsi turi ku cyumweru bitarenze kuwa gatatu tuzatangira ku munsi w'ejo kuwa mbere tugomba kuzaba twamaze kwerekwa rutayizamu ikipe ya Rayon Sports twamaze kwerekwa umwata kuzatakira Rayon Sports ese ari kuri ubu butaka cyangwa arava ku bundi butaka tubaze iminsi tuvuga Milton Kalisa rwose kutoka Uganda tayizamu ikipe ya Vipers yatojwe na Robertinho aramuzi ari mubakinnyi nawe yifuje cyangwa se ari mubakinnyi yasabye Rayon Sports hari ababonye tuvuze Azizi Basane baravuga ngo se ngo ko ari we muvuze ngo uwo ni rutayizamu nshuti yanjye twara ibintu gake shyiramo feri na feri yamu imodoka itaza kuyitwara nabi ikakurenza umukingi ikakurenza umuhanda Jean Fidel ari gukora ibintu bye yitonze bitarenze kuwa gatatu turaza kwa twamenye rutayizamu w'igikoko uzatakira Rayon Sports va kuri ibi ngibi bya Nathaniel Iga va kuri ibi ngibi bya Fari ariko nanone reka tuvuge Rayon Sports yari koze recrutement zayo zirangiye wa mugani nta kantu ko kabatekinisiye kajemo aba rutayizamu babiri hari hajemo abatekinisi kuko nge nakurikiranye n'uburyo baje muri Rayon Sports n'uburyo baje nsanga bitandukanye cyane n'abakinnyi Rayon Sports yari yakoreye scouting cyangwa se binatandukanye n'abakinnyi Rayon Sports yari amaze kuvivuraho yemeza ko bazaza kwatakira Rayon Sports ababazanye ari nko gutata chance ibintu muri Rayon Sports byari bimaze bicika burundu bicika rwose biveho ibintu byo kuzana umukinnyi muje gutata chance ari kuri kumerega ngo kwatireka tumuzane nta wamenya ashobora kuba mwiza cyangwa ntabe mwiza ibi bintu rwose mureke birangiranye na Nathaniel Iga na Faringanye naho bitari ibyo abakunzi ba Rayon Sports mwazabarwaza umutima mwazatuma rwose imitima iteri gaterera muri gina hano gasanga umwe uranacitse hey. Ubwo rutayizamu uraza kuza turaza kumenya uwo ari we niba ari Milton Kalisa koko niba ariko nkuko twamuvuze cyangwa se Rayon Sports ikadukorera indi surprise ariko ubwo birumvikana ko nyine ibi mbabwira ni kuva uyu munsi kugeza kuwa gatatu ibitarenze ejo kuwa mbere wowe wakoze subscribe ahangaha tuzaba twamaze kukubwira ngo ntagihindutse 90% rutayizamu ufite izini iri niri rutayizamu ukina muri ekipi iyi n'iyi ukina muri champion iyi n'iyi niho uzatakira Rayon Sports cyo rwose tuzahita tuza tu breaking twirukanka cyane tuzabakorera iki kugira ngo mwemere ko turi ubukonde ku kijyanye n'amakuru ikipe ya Rayon Sports bitarenze rwose kuwa gatatu ku munsi wo kuwa gatatu mwitegure ko tuzamwereka hanyuma ntabwo ari rutayizamu gusa tuzerekwa nubwo rwose abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports aho bari bahatandukanye mu gihugu bakomeje kugira amatsiko bakibaza ngo ninde uzatakira ekipe akabasha gutanga umusaruro nk'uw'abandi bataka bagiye bahaca mu bihe bishyize tumisinze abataka ariko reka mbaye icyizere niba Rayon Sports yaraguze abadefense tukaba turi kubona ko ari beza ikaba yazanye abamediateri tukabona ko ari beza abawinga ni beza mugira ikibazo cya rutayizamu nubwo ari habanje kuzamo kari akantu ko kuzana bariya basa naho babibeshyeho ariko mugira umutima utuje muhumeke neza rwose mwumve ko kandi n'amakipe tuzayakubita tuzayashwiragiza azakwira imishwaro amakipe tuzayababaza nubwo tuzavutura vutura kubita amakipe rwose tuzayamerera nabi cyane muri iyi shampiyona tugiye kujyamo
ubwo rero mwizere Rayon Sports nanjye munyizere. Yee nanjye ariko mukwiye kunyizera of course kuko se amakuru mbagezaho mamwumva atarayo kwizerwa. Kiriya cyumweru rero turaza kumenya rutahizamu hano ni wa mbere uzamumenyera. Ibikorwa bindi bizakorwa muri Rayon Sports. Rayon Sports iraza gukomeza imyitozo iritegura shampiyona. Ku wa gatandatu nibwo tuzatangira shampiyona ku mugaragaro twakira Marine. Azaba ari ku isaha y'isaa 9 kuri Kigali Tele Stadium nta yindutse n'ibisayita azahinduka. Nta yindutse rwose nibwo tuzakira Marine. Ariko mbere yaho gato cyane Rayon Sports irakomeza imyitozo. Toza Robertinho arakomeza gukora formation. Arakomeza gutyaza abakinnyi babashyire ku iryazo. Bajye kuri Karibashaka. Bajye ku rwego ashaka. Babe bari kuri ku rwego rwo ku delivering ibyo Robertinho yifuza. Arakomeza kubakuba imyitozo ariko hari imyitozo hatari. Koza kwibere rya bigo guhara bakamanuka kuya kabarenze. Nta bintu byo kuryama, nta gusinzira. Robertinho arabizi ko kuri juru na gatatu azafite ikipe ya APR. Cyakirana n'ikipe ya APR. Afite imipango itari myiza. Pe. Robertinho afite imipango mibi ikipe ya Rayon Sports kuri juru na gatatu ya shampiyona. Afitiye Robertinho afite imipango mibi ikipe ya APR sorry. Kuri juru na gatatu ya shampiyona. Robertinho afite imipango itari myiza na gato kuri APR kuri juru na gatatu ya shampiyona. Ibintu by'ikinyuranyo ngo by'igitego kimwe ngo biri kimwe APR yaguze nari inyobye mumbabarire nari intanenye ariko Robertinho afite gahunda itari nziza mu kibuga kuri juru na gatatu bareyo ebwani muzagura amatike hakiri kare dore uyu munsi habaye igikorwa cyo kurahira cyarangiye. His Excellency yarahiriye imirimo mishya yo kutuyobora indi manda twishimiye. Stade Amahoro uhereye ejo ku wa mbere iraza kuba iri wazi uretse kuyikoramo amasuku gusa ariko ubundi iraza kuba iri wazi yiteguye kwakira ikindi gikorwa icyaricyo cyose igikorwa icyaricyo cyose iraza kuba yiteguye kucyakira. Ubwo rero kuri juru na ya gatatu beware niko nyankunda kuvuga. Hanyuma Rayon Sports nagindutse ku munsi w'ejo iraza kohereza umukinnyi wa mbere. Birati rwose warakoze kwitabira Better to Live. Ni byiza ko wigendera hagati ya Nathaniel Iga na Faringanye iroherezo wa mbere bitihise bombo ko ari babiri bagendere rimwe ariko amahirwe menshi witwa Nathaniel ejo ku wa mbere araye ku butaka bw'u Rwanda kwa kabiri bwacya adahari wevuze ko ashobora kwenda mu ijoro ry'ejo ku wa mbere rwose. Cyo ni ikindi gikorwa kizaba muri Rayon Sports muri iki cyumweru tuzatangira ku munsi w'ejo kwa mbere. Aharaye ejo ntabwo yaharara kwa kabiri. Ubwo ni ukumenya niba ari bombi. Kumenya niba ari bombi ari Nathaniel Iga na Faringanye. Gusa nkumva ko abacungira hafi barebera hafi mu gushaka bataka b'ikipe ya Rayon Sports. Mbere yuko bava hano ku butaka bw'u Rwanda ubundi bagomba kwava abataka bazatakira Rayon Sports bandi bahageze bakabanza nabo ngabo bagiye bakabanza bakareba icyo abataka bakora bakareba uko abataka bakina tukavuga ati nubwo mudasinye Rayon Sports ariko n'ahandi muzajya dore nuko bakina dore nuko nguko bikorwa bakava hano bafite isura bafite ishusho ya nyayo y'umupira ukinwa. Ubwo rero ibyo nibikorwa bitandukanye bizakorwa ku munsi w'ejo muri ekipe ya Rayon Sports. Ejo ikira cyumweru cyose. Ntabwo ari ibyo gusa hashobora kuzaboneka n'ibindi bikorwa bitandukanye. Hagati muri iki cyumweru byose. Niyo mpamvu wakoze subscribe hanga kugira ngo ujye ubimenya kandi ubimenyere kugiye. Ndakubwira ngo dutegura amakuru mu buryo buri professional kinyamwuga. Turangiza tukanayabagezaho mu buryo buri professional buri kinyamwuga kandi nanone. Nivuga ngo ibintu byacu byose birimo ikintu cy'ubunyamwuga. Higanjemo ikinyamwuga, higanjemo umwuga. Ibintu byose uburyo tunoza akazi, uburyo dutegura amakuru n'uburyo tuyabagezaho byose ni kinyamwuga.
Ubwo rero reka mbasabe mukore subscribe rwose ndabinginze. Niyo nkunga tubasaba ikomeye. Terekaho subscribe na akantu gato cyane. Kugira ngo tujye twibanana muri aya makuru n'andi yose atandukanye. Numara gukora subscribe iki kiganiro kirayikinge, uduhe igitekerezo cyawe, nurangize ukore share. Se ibintu kugira ngo ntibera bibaye byiza. Ubwo rero reka mbifurize impera nziza z'icyumweru cya tariki 11 z'ukwezi kwa munani. Mbifurize kuzatangira icyumweru cyiza nanone neza ku munsi wejo kwambira. Amakuru yo ahangaha ntabwo ajya ahagarara. Reka mbifuriza kugira ibihe byiza. Ciao ciao. Naho mu biganiro bitaha ahangaha.